ntabwo nuye mu manegeka isibo ntabwo ihemba nabi. Ahanga hari inkuru witwa Kiremanwitse ndavuga ati ibingibi birengeje ubushobozi bwanjye. Abakinnyi ngo barimo bararota bagenda paka karenga Kigali ngo Yibye Matela. Aya yarotaga yimuka. Murimo muraganira ko bita Rugira yabo Hassan. Uwo. Inkuru za Rugira yabo zimeze gute? Ni inzozi koko cyangwa kwanza banza tubwire ni mukinnyi kinyine kujya none badukurikiye nyine bamenye ngo ni umukinnyi umeze ute? Yakiniraga he? Ego murakoze cyane fata ku mavuta na discrema ndetse n'abakurikiye isibo radar ikiganiro kabisa kimeze neza cyane. Natangira mbabwira ko Rugira yabo Hassan ubundi ni umukinnyi ukina ku ruhande rw'iburyo mu ikipe ya AS Kigali. Ubwo ni kuri kabiri kuba byumva neza kubaza umupira ni kuri kabiri. AS Kigali rero ikaba ari umukinnyi yakuye muri Mukura Victory Sport Elwazira amaze gutwarana naye igikombe cy'amahoro mu mwaka w'2018. Hanyuma ni Mukura yagiyemo yaravuye muri Marine. Muri Marine niho yakinaga kabisa. Marine ya Manzitseri, abibuka Manzitseri muri iyo myaka hagati ya 2015 na 2017 niho uyu musore yakinnye imyaka ibiri. Ubwo Marine yo ndimo ndabasubiza inyuma ku rugendo rwe, Marine yo yakiniye avuye mu ikipe ya Esperance ya Kimisagara. Naho yavukiye ariko hatagira uhuza Kimisagara n'akageso ko gukorakora. Abantu batumva ko yavukiye Kimisagara akaba ati ni abantu babo bose aba n'imfura cyane. Ubwo rero yakiniye Esperance ariho yakuriye hari Kimisagara akinira iyo kipe iri mu cyiciro cya kabiri. Yewe inazamutse burya yabanye nayo mu cyiciro cya mbere akinira imikino itari myinshi. Ariko rero yaje kujya muri Marine. Ndumva urugendo rwe mu magambo make n'uwo Rugira yabo Hassan yigeze no gukinaho ikipe y'igihugu umukino umwe gusa Amavubi. Ntabwo ari umukinnyi ufite experience nini mu Mavubi, ariko ni umukinnyi ukomeye ku rwego rwa club, icyo bita club level. Ntabwo ari umukinnyi muto muri iki gihugu, n'umwe muri ba nimero kabiri beza byanifujwe n'amakipe makuru. Hari igihe Rayon Sports yamwifuje ishaka kumutwara ariko abona deal nziza ya Kigali. Ni umukinnyi rero navuga ko ukomeye w'ibigwi hano mu Rwanda. Hanyuma urakoze kuducira mu ncamake z'urugendo rwa Hassan. Iyi nkuru noneho yiriweho hano mu Rwanda kugira tukore kuri kumeze n'utundi turimo warurimo. Iyi nkuru yiriweho ati Hassan Yibye Matela, ubundi si Matela ye cyangwa bari bari muri camp? Bidusobanure neza iyo case. Aha, urakoze cyane Clement. Ntabwo ari Matela ye. Uyu musore n'ubundi ndaza kuri icyo mwarimu ukomojeho mwatangiriye, wari bivugwa utamenya uribuze gushaka uko tubihuza. Hari icya mbere kivugwa ko yaba yararozwe kutagira ahaba, kuzerera nko kuzerera kurararara ubonye rwango. Kuri ubu ngubu aho hantu bivugwa ko Yibye Matela ni umusore wari umucumbikiye. Ni umusore uko yabitangaje uwo musore mu kiganiro yakoze, bivuga ko ari umusore usanzwe ukora akazi ko gutunganya imisatsi y'abagore. Ariko akaba atuye hari Nyamirambo. N'ubundi uwo musore akaba ariwe wari umaze iminsi acumbikiye Rugira yabo Hassan mu rugo rwiwe. Uwo musore akavuga ko Rugira yabo Hassan nta kintu na kimwe yari afite, nta n'ifurusheti, nta n'isahani kabisa. Rugira yabo icyo afite ni jezi z'ikipe ya Kigali, ni tiriningi ndetse na godiyo ziwe na biriya bipapa bakinnyi bakunze kwambara. Uwo ni wo mutungo uremereye se Rugira yabo yari afite muri rwa rugo. Hanyuma rero uko kesi imeze, yari amaze iminsi itari na myinshi amucumbikiye, urumva amufasha. Ndaza kugira indi verisiyo icyo mvuga ishobora gutera ubusambo kuruta uko twabyita uburozi gusa. Yari amucumbikiye, umusore akavuga ko ku munsi w'ejo yatashye mu masaa mbiri n'igice, bitandukanye n'ibyo twagiye dutangaza mbere, birumvikana inkuru abantu baba bayifiteho amakuru menshi. Nyir'ubwite we avuga ko ku isaha y'isaa mbiri ishira saa tatu yatashye anari kumwe n'umuntu bakorana muri ako kazi ke gashya, agiye kumwereka aho atuye agasanga Matela ntayihari. Matela bararagaho, umusore avuga ko yiguriye amafaranga 120,000 y'amanyarwanda asanga yagiye. Ariko ngo akaba ari utundi tugeso yakekaga uwacumbikiye nyine Rugira yabo
harimo igikapu yabuze ngo cyagikigura amafaranga 30,000 rugira yabo rero iyo matera yaragiye arayigurisha ubuyigurisha nkuko nyirubwita bivuga irubwita aramubaza ati bimeze bite rugira yabo ngarana mwishongora amwemeraho cyane aramubwira ati nari mfite ikibazo gikomeye cyane matera nabanyihaye ahantu bamwa udufaranga nari mfite ikibazo ngarana mukanga aramubwira ati matera si ni miliyoni giye ko natunze amafaranga kweri umuntu w'umukinnyi utansuzugura ku ncumbikiye tugira ngo ngewe bimeze bite ubwo rero icyabaye nuko uwo musore yaje kujyaho rugira yabo hasani yagurishije iyo matera aramubwira bati ntabwo twayikwa kuko si we twayiguze bakaba ngo baramuhaye amafaranga 40,000 by'amanyarwanda hanyuma rugira yabo ahita ajya kurara ahandi muri wa muco wiwe cyangwa yangeso ye yo kutarara ahantu henshi bamwe bavuga ko ari ibyo ashobora kuba yararozwe iby'abakinnyi by'umupira mu Rwanda murawubuzi nabyo nta wabi kira ku Rwanda mu cyamake rero abo ngabo abo bafashe baguze matera uwo musore bamubwiye ko atari inshuro ya mbere rukira yabo yaba bahaye matera cyangwa ibindi bikoresho byo mu nzu basanzwe bazanira ibikoresho kabisa baravuga batahubwo uyu ni umuntu wacu cyane ubwo rero mu cyamake mu magambo make reka ntangire kuri icyo ngicyo bamwe bituburuze ariko ikindi krema nafata ku mavuta mu birebere muri image yo kuba amakipe yo mu Rwanda yiharaje ikintu cyo kudahemba bukene buri kuvuza ubuhuha krema ndetse nafata mumbwize ukuri wenda umunyamakuru agira izindi nzira abonamo agafaranga twagiti twatunze twitwa giti cyangwa izindi nzira ushobora no kubakoza akandi kazi ariko aba bakinnyi bacu hano mu Rwanda nta kindi kintu bakora umupira w'amaguru ikipe itamuhembye amezi ane atanu nta n'ijana rirajya kuri konti yawe Land Rover uzamubwira ngo iki akubona wirirwa ukina buri weekend nta na prime uri kubona wenda ikipe iratsindwa ahubwo abantu baravuga bati ibi byari byaratinze kubona umukinnyi ugwa muri iki kibazo uko tuzabona benshi hari abakinnyi bakina ukamubona hariya mu kibuga nta no kurya capati n'udushyimbo tw'inyamirambo bigoye na none se umbwira umukinnyi nta kandi kazagira nta yindi source of income yagira ugasanga rero ibyo ngibyo amezi atanu umukinnyi nta n'igiceri cy'ijana arabona wenda atari n'umustari buri abari abasepu abafite ukuntu ari umwumufana wa Kiyovu mukuru umwikundira ushobora kuvuga uti sepu bufashe 200,000 ubu ubayeho cyangwa se nabo bagiye babana muri za Rayon Sports bari abakinnyi bakuru ariko utari umustari uragenda ugakubitwa wenda unarya benshi mu ikipe nta muntu uba ukwitayeho ubitaye amezi atanu ewana urangara nyine n'ibyo ngibyo ejo bundi bari babahembye ukwezi kumwe mu mezi ane babafitiye urumva ukwezi kumwe kandi AS Kigali imaze gutsinda amace enye yikurikiranya byandi twavugaga nyine ko ibintu by'imishahara n'ahantu bihurira n'ibyo mu kibuga yego kandi baratsinda badahembwa na Kiyovu igitsinda kandi idahembwa ihagaze neza so nkaba navuga ni rero aya makipe yose cyane cyane bibaye bibi muri iyi sezo amakipe menshi agaragaje ibibazo by'ubukene AS Kigali ifashwa n'umujyi wa Kigali Kiyovu Sport y'umujyi wa Kigali zo za Bugesera z'uturere twa Bugesera hari abashuti mfite muri ayo makipe ndababwiza ukuri ni ndamubwira ni ayo mezi nyamaze nahita nsubira kwa mami butari mu irango sinkubeke hanyuma Faustine mbere yuko tukurekura ariko nanone si ibyo gusa tukivuga ku birebana n'ubukene mukinnyi ndi ku kazi nawe ati umugore yanteye ubukene kubera ko imitungo yanjye yose yarayinyibye ndetse biza kurangira no mu rukiko ansinze kubera akata umuryango we wakoresheje n'amafaranga bafite kandi twari twarasezeranye ivangamutungo ibyo byo bimeze bite ya ndi ku kazi ngira ngo ni ikibazo twagarutseho ku munsi w'ejo n'ubundi tugikomeje kugenda dukurikirana ese ufite ukuri ninde kuko nge nta ruhande ubu ndiho ngo mvuge ngo ndi ku kazi ari mu kuri uko urukiko twemera ubutabera bwo mu Rwanda ubutabera bwemeje ko hari imitungo itanditse kuri ndi ku kazi ijya ku ruhande rw'umuryango uriya mukobwa by'umwihariko nyirabukwe cyane ko ni nawe wabahaye ubutaka we wabafashije mu kugura inzu ngiye ndi ku ruhande rw'ubutabera bw'u Rwanda twubaha butavuga ngo kanaka yawe uteguye byagenze gutya ndi ku kazi yicare yemere bagabane iby'urukiko rwababwiye
ibindi arimo rwose ubundi se kese meze gute muri rusange ko nge nabonye inkuru ivuga ngo umukinnyi ngo umugore yamuri imitungo yose kandi barasezeranye oh nuko bango kuri ndi kukazi akubwira ko yego umugore hari uburyo atamubaneyemo neza nkuko ndi kukaza bivuga ariko n'umugore akavuga ko ndi kukazi nawe atamubaneye neza biba ngombwa kwa kutumvikana muri rugo ubwo ndi kukazi arashoje gukina umupira nawe bijya gusa n'ibyo y'umukinnyi nyine nta kindi iteganyiriza akora ku ruhande n'ubundi muri kiyo nta amafaranga ufite muri iyi si ni ku buzima buteye ndi kukazi to umugore ageraho ariwe umutunze akora buri kimwe umugore aravuga ati sinzakomeza gutunga uyu mugabo urumva ndi ku kazi nawe arabyemera ko yari akennye nta kintu afite cyo gukora kuko kontra yiwe muri polisi yararangiye yasoje gukina umupira anafite ho gutoza nayo business ateganyije nyuma uretse izo nzu iyo nzu ye yari yarubatse so akora amakosa rero niba naryita ko ari kwa kundi n'umukinnyi aba adafite basic education cyangwa se kwiga kugira ubumenyi bw'ibanze bugufungura mu mutwe ajya ivuga ko yafatanyije n'umugore we ariko niyakora mitasi y'ubutaka ngo abwiye mwandikweho ubwandi ku kazi ubwo biba ngombwa rero ko iyo nzu itagira mitasi ngo afite agapapuro k'uwo baguze urukiko rugendera ku bimenyetso ara mu rukiko ntabwo ari santima ngo urinde ku kazi bakeneye amagumbi bagenderaho birangira rero bemeje ko inzu imwe bafite inzu ebyiri inzu imwe atari itari mu byo bazagabana hanyuma indi nzu ya kabiri rero ndetse n'imirimo bafite ari byo bazagabana babibarira agaciro ka miliyoni 29 z'amanyarwanda arizo babahesha b'inkiko uru ruhande rw'umugore rwishakiye bemeje gutyo ndi ku kazi nawe avuga ko kuri ubu yamaze kubona undi ugiye kumubarira akubarira agaciro k'imitungo cyane ko atemera agaciro bahaye iyo nzu ndetse n'iyo mirima iriya yindi yo yamaze kwiyakira arabyemera ndi ku kazi rero yamaze kubona undi muhesha w'inkiko ushobora kuba yamubarira ubwo rero birumvikana ko iyo expertise dutegereje ikizavamo ariko jyewe soze inama nagira ndi ku kazi ni ugushyira baro hasi agatuza niyisebya akiyicarira akavuga ati nk'umugabo reka mebere urwaje bagabane ibyo ngibyo hanyuma atangira ubuzima bushya nk'umuntu w'umugabo yashaka akazi mu makipe ndetse ashobora no gukereya akana afite perime wa mugani w'umugore we akaba yakora akoreza kwiteza abantu